wese iyo wanzanya ahantu nka mu kiki cyacya nka ryicapati baba we mba numva ndi kugenda ndibuha sinzi ubwo ni butabigo aho mu buwate bushyeshe aho bari bari mara mama Nero nanjye njye mbibona iyo ndebye ukuntu nyitaho wampaye urukundo uzi ukuntu abandi bari bararunyemye wahora n'ikiza ngo ndi umukene mwana ariko reka umwe ku cyayi cyane nzi ko kiryoshye kitameze nk'icyayi Aiwe, nagira ngo shore dusangire. Wa Karim. Bimeze bite kuri aha ngaha? Uyu ninde? Nu, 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 Sheri, uzakoze baye nshimiye mu gihe nyitegereje.
Ubwo bawirengagije amabwiriza hariya kugira ngo twirinde iki cyorezo cya coronavirus. Ok, reka ndeke gutongana nawe. Ndaje nkazana ariko amagambo ari make. Utajya sinagukingurira ngewe niko naba. Oui. Mais c'est pas ça. Ihimbazwe. Ni meza cyane. Ngufite amakuru meza rero. Ado? Ngufite amakuru meza cyane wabimenye? Umva. Uswangirwa mugabo yagiye mvuye kwiherekeza. Urazajya ari ngunyicira amadayimoni. Urazajya ari ngunyicira amadayimoni. Ubanguke kabisa devurase wemereye nabi inkorere devurase ndaje ndagukorera devurase amadayimoni nyinshi sawa ndagutegereje twagiye ariko se bose kundeba uza wihuta nk'igare ryacitse feri Uwambe agapfukamunwa k'umugore ntakawugira ariko se usiga ugeranya n'ibinyabisiga ahangaho urarebye ubona nakamanuka ku buryo naba ndi igare ryacitse feri ariko se reka nkubaze ubutagenda nk'igare ryacitse feri ntuba wamenye agapfukamunwa kawe ubwo wambaye k'umugore wamenye agapfukamunwa kawe ariko se umugore ni suwanye hari ubwegeze ujya kwa wenda kana maherezo ubwo se uraseke none kinguye nigire kugaza reka nkubaze bose uragira ngo zaje kugusabira umugore none Oya nta nubwo nakemera kujya kusabira umugore. Nyamara reka nkubwire. Urashaka kwanduza umugore wawe coronavirus ndetse n'abana bawe. Ese ubu wundi ibyo bikura he? Nibona se ukagira ngo ndi igipfama twinkawe njye nkurikirana amabwiriza yose atangwa ku byerekeye ubuzima. Uravuze ngo coronavirus ngo umugore ngo n'abana banjye. Abana bawe, abana bawe. Ahubwo ntu nabakunda, bakunda wakwirinda iyi ndwara. Umva kubera urukundo mbakunda. Reka nsubire njye kwambara kanjye ndumva. Ungi ibe ibiri byo. Uri fake. Madame. Neze gute? Neze neze. Hanyuma rero mbonye misiyo. Imana imaye misiyo. Imana? Umwanya Imana imaye misiyo umushobora nindi kuri telefone. Mbonye misiyo yo kujya gusengera mu nzu. Agana he? Niyo ngiyo hiryo. Ngiye gusengera umuntu bambwiye ko afite amadayimoni menshi afite amadayimoni 311,018 n'igice abo bose kandi urumva ngiye kugenda none ahangaha kugira ngo nasange bamwishe none se uburi bugenda abayindi kubera ko Imana yangiriye icyizere n'abantu basigaye bangirira icyizere nanababwiye ngo nzane undi barambwira ati imbaraga zawe turazizeye ngwino dukorere deliverance utsinde abadayimoni bose amena shebe ugomba kugenda wambaye imbaraga Imbaraga z'umwuka wera da ditsinda abadayimoni kuko abadayimoni ntabwo bashobora uri wenyine ntabwo urumva ngomba kugenda mfite imbaraga z'umwuka wera ubundi natsinda abo badayimoni hanyuma nawe ujye usigara nsengera nshya nzagusengera ntabwo nabaga isa rwose tujye ku mavi dusenge kugira ngo nambare izindi mbaraga amena aho nzanira ya shati n'ikote ubundi njye muri iyo misiyo y'imana Yambe yambe. Ndagize nageze. Kabisa.
Buriya rero nari ndimo ngutekereza naje inzira yose ari wowe ntekereza reka da umva nkumbuye birenze birenze byihorere ngewe numvaga nenda gusara ukumbuza ari rwinshi Dacă nu ne zicem nimeni, zicem. Cum fari rușine cu mine? Vrei eu ca tu hai rău cana? N-a bunăit cu uzi cu racascos. Racascos? Sana mazi ya kuiteche. Ni chane nawe sa? Nukuru. Uwele unu kutabizi. Urenze. Wanuwa yuhunu mbani. Shania mamu tuzi kumanyira. Ayani kumi mesi. Mfana mfira. Sikuwa ni mwiza. Chane. Uri mwiza urawana. Mfimani ratu ya manjire. Shana. Asunu unashushi. Shana. Mbebi chuchiri. Sunu uzu kutanga kia. Iko. Nu bituza hano wagira ngo ni bya Aburahamu. Cyano kurenda guko. Umuntu yabyigumiramo pe. Ndabandi tuzi kumana. Niko bimeze. Tukumva kwigumana nge nawe tukaba umuntu umwe. Uva tuzapfa. Cyane mwiza cyane. Cyane ariko. Urakoze. Eh, naho yishe. Eh, cyane wari ugiye gukira. Oya nta wari ko sari hehe. Singore umwana ntabugeretse. Yaga mushaka ko cyane cyo turabona. Mushaka uveyo. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.